twabihisemo dukurikije uturere muri Gasabo no muri Nyarugenge. Turebamo ama ekipe ashobora gukina kandi agakina neza ku buryo irushanwa riryo. Ayo mashuri yose za Riviera, Green Hills, Lycée de Kigali, Lycée Notre Dame nibigo ubona ko bakinyi bagenda bazamuka muri kariyeri yabo. Ano marushanwa dutegura bituma abana bazamuka. Nk'umwaka ushize buri mwaka turabibona bigenda bihinduka kuko uko bakinaga uyu mwaka y'umwaka utatugarutse dusanga byariyongereye, ukabona abana bazi gukina neza kandi ukabona hari umusaruro byatanze. Muri basket urebye twatangiye muri Kigali ariko n'ahandi hose turateganya kuzahajya, surtout que Seba Med iteza imbere sport. Indi mikino yose turi mu magare, ejo bundi mu kwa munani tuzasubiramo no mu magare. Tumazemo imyaka kuva muri 2013 turi mu magare, naho turagenda tukazamura sport y'amagare.